Hello, hello, mumeze mute bantu banjye? Mumeze neza? Njye meze neza. Abatameze neza turabifuriza kumererwa neza, Umwami Imana basange mumererwe neza. Birashoboka ko hari abaje kwica n'ubwa mbere. Njye muri kuvugana yitwa Odette Uwimana, nkaba mbabwira ni karibu karibu mwese murisanga kuri iyi channel yanyu yitwa Birashoboka TV Show. Hano ni mu rugo, muzajye muhora muza muturarikire n'abandi. Karibu karibu. Reka mbabwire, ndanezerewe, ndanezerewe. Ejo niho nahoze mbitekerezaho, nkareba ukuntu nari maze iminsi nakora ibiganiro, ariko uko bukeye n'uko bwije sinjya mbura abantu 10 bakandaho, iyo babaye bake baba batanu. Ni ukuri mwumve ko mbabwiye nishimye, mwanejeje umutima wanjye. Imana ibahe umugisha, ndawubasabiye mu mwese mwakozeho n'abatarakandaho kandi murebye iki kiganiro, muzakorera subscribe, like, comment, musharinge na bagenzi bayo. Kudufasha ni ukwifasha, kuko umugisha iyo tugezeho turi abantu banyu kandi namwe muri abantu bacu. Thank you. Mbaza ngo mbazaniye iki? Mbazaniye umutumirwa w'icyubahiro ukomeye cyane. Umutumirwa wanjye ni inkumi yanjye. Uyu munsi ni muri weekend, twifuje kuganira nabo nk'uko dusangira nabo, nabyo biba bikenewe mu buzima. Wanjye tumuhaye ikaze, ni umukobwa wanjye. Reka aze abibwira, amaze kuba inkumi. Karibu karibu kuri channel ya mama kandi channel y'Abanyarwanda yitwa ngo iki? Yumva. Birashoboka TV Show. Wow, tapesi crazy. None se witwa nde? Ngaho ibwira Abanyarwanda, kubwira Abanyarwanda, dore ngabo bariya bari kukureba. Mbese n'abatari Abanyarwanda ariko bumva Ikinyarwanda bashaka kumenya amazina yawe. Nitwa Isheja Ratigerawe. Eh? Nitwa Isheja Ratigerawe. Witwa neza. Amazina yawe urayakunda? Eh? Eh, harya bivuga iki? Amazina yawe urayakunda? Yego. Ukundamo irihe se kurusha ayandi? Yose. Wow, esi uzi ubwenge, wanze gutera ishyari ababyeyi bayakwise. None se wini, abantu se bakunda kuguhamagara irihe? Ndaguhamagara Wini. Okay, none se Wini, waba uzi igisobanuro cy'amazina yawe? Ntabwo rwose. Eh? Vuga cyane, wabwiye ibisobanuro iki? Bisobanura intsinzi. Bisobanura intsinzi. Wow, ubwo ngubwo ababizi bazadufasha kudusobanurira niba ari byo cyangwa kutubwira niba ari byo koko Wini yagikoze. Wini, uriga? Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kabiri. Birasaba rero kuvuga cyane kugira ngo abantu bazumva iki kiganiro bazakumva, sibyo? N'abandi bana bashobora kubyumva. None se Wini, mu ishuri ujya uba uwa kangahe? Wa hafi. Hafi bivuga kangahe? Ko utinya kubivuga, aho ntiwatsinzwe? Eh? Wabaye wa kangahe? Wabaye wa kabiri. Ntabwo tubeshya. Eh? Umunsi uri umutumirwa, uyu munsi ni rero ntabwo mbeshye, wabaye wa kabiri. None se umwanya wa kabiri nizo nzozi zawe? Eh? Ubundi uba wifuza kuba kangahe? Kuba nk'uwa mbere. Twizere ko utatubeshya, wabaye wa kabiri. Yego. Menya ko niba utubeshya mwari bazabishyira muri comment, ndaguteza abandi banyeshuri. Eh? Yego. Hanyuma se ikindi gihembwe urateganya kuba uwa kangahe? Uzaba uwa mbere. Uzaba uwa mbere. Wow, Imana izabigufashemo. Wagize amanota angahe? Kuvugisha ukuri. Ese mu masomo wiga ni irihe somo wumva cyane kurusha ayandi? Math. Math urayumva neza. None se Winnie, muri math wumvamo iki cyane kurusha ibindi? Plus. Ah, sure. Mugeze kuri kangahe, ku mubare wa kangahe? Ku 1000? Mwaragiye yababa we. None se Winnie, umaze kuba inkumi? Yego. Wumva warabaye inkumi neza? Yego. Yego. Iki kiranga umukobwa w'inkumi se? Kugira isuku. Wow. Kubaha ababyeyi. Aha, uvuge cyane kugira ngo n'abandi bana bazabyumva, bazumve. Uzabyumva ari byo azishima, nawe utajyaga abikora abikore, uwajya gusuzugura ababyeyi nawe yikosore. N'ibyo wavuze bitari byo bazakugira inama muri comment. Twagiye: kugira isuku, kubaha ababyeyi, ikindi ni iki? Tugire nka bitanu, umaze kuvuga bibiri. Gufasha ababyeyi. Kuzuza inshingano zanjye. No kuba umuhanga mu ishuri. Wow, eshanu ziruzuye, harabura imwe. Kugira ubwenge. Papesi urabizi. Nta kibazo, ibyo ngibyo ubikurikije wazavamo umumama mwiza. Wifuza se kuzaba umumama mwiza? Wifuza kuzavamo umudamu mwiza ute? Umudamu witonda. None se Winnie, Karame. mu buzima bwawe, ari ibiryo n'ibyo kunywa, ukunda iki? Ni iki ukunda cyane kurusha ibindi? Ibiryo. Ibiryo. Ukunda kurya iki? Mbwira ibintu bitatu ukunda kandi uvuge cyane ku buryo ntuzajya ujya no gusura inshuti zawe bashobora kubikwakiriza bibaye bihari. Twagiye. Umuceri. Imyumbati. Bwayisi. N'ibishyimbo. Agafiriti ntabwo gakunda? Karame. Ifiriti ntabwo uyikunda? Vugisha ukuri. Ni gake. Kubera wowe mwana wenyine ntabwo numvise udakunda ifiriti. Ifiriti igira amavuta menshi kandi amavuta ntabwo ari meza ku mubiri. Hehe na za ndwara ziterwa n'amavuta? Yego. None se inyama se? Inyama nazo ni gake. Ni gake? Ubwo ntabwo ubeshya aba bakunzi bacu biri? Oya. Ubu nujya kubasura bakakwakiriza imyumbati, bwayisi, uzumva wishimye? Yego. Okay. Ndumva gahunda nyine ni ukwirinda, ni ukurya kinyarwanda. None se buriya Karame. Harya ukunda kurya iki? Nkunda kunywa amata n'amazi. Ukunda amata n'amazi? Yego. Muri ibyo byose ukunda iki cyane? Cyane cyane amazi. Amazi bakunda. Abo bakaguteza? Nyine amazi atuma nyine umubiri usa neza. Nta mukobwa wanjye burya si ubwenge. None se Winnie, Karame. uzi gusakuza? Ni bikeya. Dusakuze se? Uri tayari? Yego. Uri tayari? Yego. Ubwo musakuze nawe uransakuza? Yego. Sakwe sakwe. Soma. Hakurya mu gihugu. Habamo abantu. Sakwe sakwe. Gusoma. Ah, sogokuru aryoha wese. Umuneke. Wow, papesi. Okay. Nanjye sinumva hari ibyo wansakuza cyangwa nsakuza twumve. Sake sawa. So. Na kariya. Ah, izuba. Ngaho ikica. Akanyenyeri. Siko ari byo koko. Ikindi. Bibiri. Aha. Sake sawa. So, Na kariya. Ukwezi. Akana Yesu. Hasigaye kimwe. Yacu urakijwe n'igikoma. Ha, uzi no guca imigani se? Aya. Ubwo ari ugushaka ababyeyi bakuze bakatwigisha guca imigani. Yego. Yego. Okay. None se Winnie, Karame. mu buzima busanzwe ukunda iki? Ni iki kintu ushobora gukora ukumva uranezerewe? Cyangwa umuntu ashobora kugukorera ukumva uranezerewe? Nk'umuntu akubwiye ati hitamo ikintu kimwe umuntu yagukorera kugira ngo wumve wishimye, wahitamo iki? Ikintu cya mbere njye nkunda ni ugukunda ababyeyi. Aha. Icyo ababyeyi bagukorera cyangwa umuntu w'inshuti ukumva wishimye. Urugero, wagize nka anniversaire, umuntu akakubwira ngo tuguhe iki kugira ngo wishime, wahitamo iki? Amabombo yasangira n'inshuti zanjye. Nta kindi? Na biswi. Na biswi. Okay. Uzanyibutse anniversaire yawe nigera mbikugurira. N'ubu wa mbere ko tuzaguhemba iki? Biswi? Yego. Nzayikugurira rwose. Rero ntabwo bigoye. None se abigufashemo uzaba uwa mbere. Yego. Ubundi numva nanjye uzanyibutse mubikugurire rwose. Yego. Ah, Winnie, ugira inshuti se? Iyi. Zingahe? Eshatu. Zitwa nde? Imwe yitwa Delise. Undi yitwa Hope. Undi yitwa Simawu. Simawu? Asimawu. Umuhungu n'umukobwa? Umukobwa. Usa naho umwana w'umuhungu mugiye w'inshuti. Ndamufite. Yitwa nde? Yitwa Christine. Oh, Christian yubahwe. Murigana? Ah, ubu se mukundanira kuki? Ni iki cyatumye muba inshuti? Uko bari bamugize shefu siyandika. Washakuje? Oya. Eh? Ntabwo nayo nashakuje. Iguye cyangwa se ngo ntiyakwanditse? Ntiyakwanditse mu baki? Amaraso. Ah, okay. Ubu Christian yubahwe. Inkoni z'uwo munsi ubu urazitorotse. Abandi barakubita wowe urasigara. Nibyo rero ufite ishingiro ryo kumukunda. Karame. Ari mama n'umutantine, ninde ubatekera ukumva biraryoshye? Bose barateka nkumva biraryoshye. None se Winnie, bwaba ari nk'ubwa kangahe ugiye imbere ya kamera? Ubwa mbere. Oh, ese mama. Aha, naribagirwa rero. Uyu munsi mfite iki? Mfite umunezero. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima. Umutima wanjye uranezerewe ku bwanyu. Mwe mwese mwakoze subscribe, mwe mwese mwasharinze, ni ukuri mwaranshimishije. Bana bawe umugisha.